Kuri Twitter y'uyu witwa l'homme du peuple yaranditse ngo ndabisoma uko biri, gutukana nka yanshinze ngo ni bibio sibyo bituma uzamurwa mu ntera, ahita avuga ngo congratulations isheja Sandrine, ubuhanga ubumenyi ubwenge na discipline urabifite rwose, ariko ntuzave kuri mikoro no kuri RBA Rwanda uzashaka ikiganiro uzajya wumvikanamo, ntuzahore muri ofisi gusa. Uyu ni uwitwa Rome du Peuple, ubwo yari ari ataginze ku gafoto kari kanditseho ngo amakuru mashya. Umunyamakuru Isheja Sandrine wamenyekanye mu itangazamakuru, mu bitangazamakuru bitandukanye, yagizwe umuyobozi mukuru wungirije w'urwego rw'igihugu rw'itangazamakuru RBA. Aha, hari uwitwa Ingabire Egidie Bibio, nawe yarariplayinze cyangwa se yasubije uwitwa umuhanuzi, biragaragara ko ari umurundi wari wamwandikiye ngo reka ndababwire impamvu uyu mudamu Egidie Bibio, abarundi bamwe nk'abarundi insight n'abandi banyarwanda bafite ishyari. Ashyiraho ifoto ya Bibio, ashyiraho n'ifoto ya Isheja. Ingabire Egidie Bibio yahise amusubiza, araza aravuga ngo kandi usigaye inyuma ntiyidoga kuko aba azi ko aho ari ariho akenewe muri ako kanya. Umuhanuzi yashyize entreprentise, ubwo asa nk'usubiza uyita umuhanuzi ufite burusitika, avuga ngo kandi usigaye inyuma ntiyidoga kuko aba azi ko aho ari ariho akenewe muri ako kanya. Yagaragazaga ko nyine imirimo ari gukora niyo akenewemo, kuba atagizwe uwungirije ntabwo yari ahakenewe. Arongera ngo this is it for me, u Rwanda ku mutima. Arandika ngo iyi hando sinyikoresha ngo ngere ku mwanya runaka, nyitambukirizaho ibitekerezo byanjye kandi ndashima. Aha, izindi zo ni post ubona ko zikurura iby'amoko, zo sinazivugaho, bamwe banyarwanda bakoresha Twitter ariko sinzi ko umuntu aba ari mu Rwanda akandika ibintu ku muntu gutya, bagiye bafata JD bakavuga bati nyina ni iki se ni iki, ibintu nk'ibyo. Ibyo ngibyo byo mu Rwanda ntabwo bihaba, niba unabifite ubigumane mu mutima, ntabwo nta n'impamvu yo kuza kuba nabisoma hano ku gitangazamakuru. Ariko ikiriho cyo, benshi bavuga badatinya ko bamwe bavuga bari hirya no hino out of camera, bakavuga ati Bibio yari azi ko azaba wungirije w'ikigo cy'itangazamakuru, ariko bitunguranye bazana Isheja basa nkaho atunguwe. Bamwe bakavuga bati Isheja niyo mpamvu ari kugenda gake, ntaramusubiza mu matwiti yose Bibio yakoze amuha ikaze Sandrine Isheja, nta kintu aramusubiza. Ndetse mwabonye n'ifoto bafashe bamwakira mu kigo cy'itangazamakuru cy'igihugu, ikigo cy'igihugu cy'itangazamakuru. Ifoto yagaragaye n'ahari kumwe n'abarore abari bariyo ngo bajye babona amasinye y'uko Sandrine Isheja ari kare, kandi ikindi nanone yiteguye guhangana n'akazi akagakora neza nk'uko yabiherewe
ubasha dore ko yanabyize izitangazamakuru yanarikozemo igihe kirekire kuba yagiriwe icyizere birashoboka ko azabikora neza ikindi benshi bakamubwira akagomba kwitonda impamvu yitonda rero bamwe bagaruka yuko abadamu bose bari hariya mu kigo cy'itangazamakuru nubwo bagarutse kuri Ngabire JDBio harimo n'uwitwa Gloria n'abandi ngo batishimiye ko uyu mudamu ukiri muto yaza akaba wungirije kiriya kigo ngayo ngo nk'uko bimeze rero ariko nanone ntagushobora kwifata ngo utekereze ibi ujye kure ikiriho cyo nuko bose bakorera igihugu bagomba kugikorera neza uko bikwiriye kandi ntibite ku matweet ntibite ku by'abashuti babo impande n'impande bavuga ahubwo bakita ku cyateza imbere igihugu cy'u Rwanda ndetse n'ikigo cy'itangazamakuru cyane ko harimo byinshi abantu bakwiriye kugenda bakosora abantu bagiye bagaragaza ko harimo ibiganiro byari kayika harimo uburyo batageza live gahunda ziri mu gihugu kandi nini nk'imipira ndetse hari ibyaberaga kuri stade amahoro ubwo nyakubahwa perezida wa Repubulika y'igihugu cy'u Rwanda Paul Kagame yarahiraga hari imihango itaranyuze kuri RBA icyo gihe rero abantu bayikurikirana bagumye kwikoma bavuga bati RBA ikeneye amaraso mashya ikeneye uwungiriza barore kuko barore biragaragara ko nawe ubwe imirimo isa nk'iyamubanye myinshi ndetse cyangwa se ikamurengeje ubushobozi bamwe badatinya kuvuga ko no mu kigo hagati muri RBA barore ataragifata imyanzuro ikwiye cyangwa se ngo avuge nk'umuyobozi ahubwo hari abanyamakuru bamwe batamwumvaga agatanga inshingano ntibamwumve ariko ikintu gihari ubu ngubu n'igihe cyo kuzana undi utarakoze mu itangazamakuru bataziranye batamenyeranye akaza akora icyitwa kuyobora agakoresha icyitwa itegeko ngira ngo mwarabiye mwagiye mwumva ibintu byinshi aho ubona ba Lorenzo iyo n'indi saga ndende Lorenzo Rugaju umwana umusore witwa Rugaju bagiye bagirana ibibazo bikomeye ndetse baba barakora n'ikiganiro ukabyumva ko birimo uwitwa Ruvuyanga yagiye agirana ikibazo na Lorenzo Lorenzo yigeze kwirukanwa ibyo byose ni ibintu bimwe isheje agomba kwinjiramo agahanduringa icyambere bakabana neza mu kigo cy'itangazamakuru abanyarwanda bakabaha amakuru yizewe ndetse bagakora akazi gakenewe n'abanyarwanda bose. Yes, abakunzi b'umusaya live twizere ko mumeze neza, twizere ko muri amahoro. Ni ikiganiro tugiye kubagezaho hifashishijwe bamwe mu nshuti z'aba bombi, hifashishijwe ibyo tubona ku mbuga nkoranyambaga, hifashishijwe kandi amwe mu makuru atangazwa n'ababa hafi y'aba badamu bombi. Nyumvuze ngo abadamu bombi, ubwo reka inkuru tuyihere hasi. Murabizi ko Bwana Cleophas Barore, umuyobozi wa RBA Radio na Televiziyo by'igihugu cy'u Rwanda, murabizi ko ari we uyobora iki kigo akimazeho hafi umwaka, ariko byabaye ngombwa ko bamushakira umwungiriza ari we Sandrine Isheja Butera. Ni umwe mu banyamakuru bamaze igihe mu mwuga w'itangazamakuru, aho yahereye kuri Radio Salusi aza kuyikora igihe kitari gito, ariko yumvikanaga kuri radio yo mu Rwanda yitwa Kiss FM, aho yakoraga ikiganiro umunsi ku wundi ari kumwe na Andy Bumuntu ndetse n'umusore witwa Rusine. Ariko ibyo si byo byatuzanye, twaze niyo mpamvu nshaka ngo duhere hasi turagenda twifashisha bimwe mu byanditswe n'inshuti za hafi z'aba bakobwa. Turashaka kugaruka ku ese urwango cyangwa se ese ibivugwa ko kuba uyu
uyu mudamu nange vaba uyu mukobwa kandi n'umudamu cyane ko afite umugabo ndetse n'abana. Uyu mudamu witwa Sandrine Chejartel akuba agiye gukorera ku kigo cy'igihugu cy'itangazamakuru, azahahuriramo n'umudamu nawe witwa Ingabire Egidia Bibio, n'umwe mu banyamakuru nawe bamaze igihe muri RBA, cyane ko bamwe bakekaga ntawari ubizi nta urana umwanya baguha ari uko uhabwa na presidansi, ntago ari umuntu ufata ngo upiganirwe. Abantu bari bamwe barishyizemo ko uriya mwanya ari we uzayobora ikigo cy'itangazamakuru cyangwa se akacyungiriza. Byatangiye igihe hajyagaho barore, bamwe baravuze bati Bibio ni we ari kujyaho, ariko ibyo ntibyatesaga ndende bitewe n'uko Barore ni umusiniya amaze igihe kinini kuri Radio Televiziyo y'u Rwanda, ariko noneho saga yaturutse kuba uwitwa Isheja ari we uje akaba wungirije, ngo bimeze gute? Niba mukurikirana umunsi ku wundi bigenda byandikwa, wenda ndaje mbisubiremo mbisome bigenda byandikwa mu bitangazamakuru, bigenda byandikwa n'aba influencers, bigenda bivugwa n'inshuti z'aba bakobwa hafi bagiye gukorana mu kigo kimwe, bari abagore bagiye gukorana mu kigo kimwe. Mwabonye ko Ingabire Egidie Bibio ari umwe mu bahaye ikaze buri kanya yandika kuri Twitter, ikaze Sandrine, ikaze Sisi, ikaze. Ariko mwabonye ko Sandrine Sheja nta kintu arasubiza kuri Twitter ye, nta kintu arasubiza, habe no kurikinga iyo Twitter. Kandi ni umuntu ukiri umujeni, aba yabibonye ariko no like no comment na na reply arakora kuri Twitter y'uyu mudamu witwa Ingabire. Abandi nanone niba mubikurikirana neza murabona ko hari abavuga ko Egidie cyangwa se Bibio yarazi ko ashobora kuzaba umwe mu bayobozi bakomeye b'iki kigo cy'itangazamakuru. Byaramutunguye ndetse turagenda dusoma n'izi n'aya ma Twitter y'aba influencers cyangwa se abantu bari hafi ye icyo yagiye abitangazaho. Umunyarwanda yavuze ngo ntushobora gutwika inzu ngo uhishe umwotsi. Ni nayo mpamvu abantu bibaza ati si bundi why not a Bibio and Isheja babagereranya, bavuga ko hari n'uwanditse muri kuri Twitter aravuga ngo Sandrine Isheja, kandi Isheja yahise na likinga iyo ikanyisome yahise na likinga iyo Twitter, aramwagira ati Sheja twishimiye imirimo mishya wahawe nk'umwana w'umukobwa watangiye gukora itangazamakuru from nowhere, twishimiye imirimo wahawe n'umuyobozi mukuru w'igihugu. Ntashidikanya ko uzayikora neza ukagira bimwe uhindura mu byari bimaze kuba imbogamizi nk'ibijyanye n'ibiganiro byenda gusa byacagaho. Dore ngire bimwe nkwisabira kandi ubyumve ndetse cyane. Ndagusaba ko nugera muri kiriya kigo uzahindura ibiganiro
icyo ni icya mbere amusabye. Icya kabiri, nugera muri kiriya kigo uzamenye abo muvugana n'abo mutavugana, dore habamo amashyari cyane. Nanone nugera muri kiriya kigo, ndimo ndasoma ibyo yamwandikiye, nanone nugera muri kiriya kigo eje bibio wagumye asa nkaha kuha ikaze abagore ndabazi, ntago mukundana, ntimuziranye, ririya kaze rihisha ikintu kinini. Arongera ati, ishya n'ihirwe mu mirimo utangiye, mukobwa mwiza. Iyo wenda bashobora kujya kuri Twitter bakabireba, yabirayikinze. Urwo ni uruhande rumwe. Urundi ruhande, bibi hari aho ya postinze yifuriza ihirwe Sandrine, amubwira ati bizagenda uzaze, twishimiye ko uje muri iki kigo. Ariko muri zimwe muri comment, wenda ushaka no kubireba, ushobora kugenda n'aba bantu tuvugana n'abantu bafite izina riremereye, wagenda ukajya kuri Twitter niba uyikoresha ugasoma ibyabo. Rero reka nze, reka mbanze nzane bino byo nakusanyije, bishobora kukwereka ko harimo akantu katari keza hagati y'aba badamu babiri.